Muri 2018. Uvuga ngo bashize imyaka 2 isaga 2. Noneho ngo muri icyo gihe naragiye ndarwara, ndwaza n'umubyeyi wanjye. Amazi amaze gushira mu gishanga, abandi bashotse, maze gushyingura n'umubyeyi wanjye, naragiye nsanga umurima wanjye, agronome Jine, nsanga amaze kuwutanga. Uwari perezida Rora wari ushinzwe icyo gishanga arakugiteza, nkajya kwikorera akarago, nzakajyana he no mu bana bane? Mwiriwe neza. Amakuru? Makuru ni meza. Ndabona utishimye. Ntabwo nishimye kubera ikibazo cy'uko nk'umunyamuryango wa koperative Kodomuga. Wenda turabigeraho, banza utwibwire. Nitwa Nyiraromba Odeta. Noneho aha turi ni hehe? Ni mu karere ka Bugesera, mu mudugudu wa Bidudu, mu kagari ka Biryogo. Njyewe mfite ikibazo cy'uko narenganijwe, nkarenganwa na agronome Egide. Nafashe umurima nk'uko abandi bawufashe, nkutangira inshingamuryango 15,000, ndagenda afata umurima ndawica, ndagenda nguza amafaranga muri Kojade. Maze kuguza amafaranga muri Kojade yo kugira ngo ntunganye umurima, umurima nawugejeje ku bushobozi bw'uko bakagombye kugira ngo umpeshe umusaruro, nguza amafaranga 200,000, umurima ndawutunganya. Maze kuwutunganya, Uyaguza he? Nagujije muri Kojade. Iyo ni koperative yindi cyangwa ni banki? Nagujije muri banki. Maze kuguza muri banki, ndagenda ntunganya umurima, nkugeza ku rugero rwo kugira ngo umurima uzampeshe umusaruro, kuko uwo murima bamara kuyiduha yari imirima mibi, twakoreshaga moteri tuvomerera. Ese iyo mirima iherereye ahagana he? Iherereye muri Kanyonyomba, mu Ni mu gishanga gishanga, ni mu gishanga cya Kanyonyomba. Noneho ubwo mfata umurima, maze gufata umurima wa 39 muri zone ya gatatu, umurima nywukoreramo, nkorera n'amabanke. Ndagenda umurima maze kuwufata, ndagenda mbona ku bushobozi nari mfite, ngurisha imitungo yose nari mfite mu rugo, ihene, inka, umurima ndawutunganya urananira. Birangije niyambaje inzego z'amabanke, ndagenda nguza amafaranga 200,000, umurima ndawucukuza neza, nywushyira ku cyerekezo cyo kugira ngo ngere ku musaruro uzampa umusaruro. Birangije namaze kuwusaruramo, nawusaruyemo seze 3 rwose, nkorana na banke neza, nta kibazo mfite. Ubwo saison ni ukuvuga iki, wenda batabizi cyane? Saison ni ukuvuga ngo duhinze muri iyi saison ya mbere ikurikiyeho, mbese mu mwaka. Saison ubwo iba ari amezi angahe? Aba ari amezi 6. 6. Mwahe wahingaga mu iki icyo gihe? Nahingaga umuceri, nkajya neza nkorana na koperative nk'umunyamuryango, ntibigeze bamfatana umuceri, nta cyaha nigeze nkora muri koperative nk'umunyamuryango, dukorana neza. Noneho koperative yemera kunsinyira, impa inguzanyo, insabira inguzanyo muri Kojade. Iyo Kojade twakoranye neza, saison ya mbere ndishyura, iya kabiri noneho ndavuga nti reka kugira ngo njye nkomeza gukoresha moteri, reka ndebe ukuntu buryo ki naguze amafaranga nkacukuza umurima. Umurima narawucukuje, nywugerera ku cyerekezo cyiza cyo kugira ngo mbashe kugira ngo niteze imbere. Nasaruragamo toni 1 n'ibiro 200 maze by'umuceri. Muri ntuza birahari, mu aho twakoranaga hariya kuri koperative banyishyura, nkakorana na banki. Birangije, Ubwo ni nk'amafaranga angahe wenda? Amafaranga nishyuraga, Yo bampaga amafaranga 390,000. Yo winjizaga, ndavuga amafaranga winjizaga kuri iyo season, muri izo toni. Muri saison nishyuzaga, nafataga amafaranga 390,000. Maze kuwutunganya neza byararenze, nibwo twahitaga duhura n'ibyiza. Ubwo twamaze umwaka, saison imwe tudakoze kubera amazi n'ibiza. Turagenda tuvugana na banki kubera igihombo twahuye nacyo. Banki iratubwira ati turabemereye, mugende mukore, tubagabanyirije inguzanyo, inuza tubagabanyirije inuza kuko mwahuye n'ibiza, muzaze kwishyura muri kiriya cyiciro, mugende muhinge. Mu kwezi kwa 12 turagenda, tumaze kuza dutangira gukora. Noneho mu kwezi kwa kabiri nibwo nahuye n'ibiza, nako nahuye n'ibibazo, ndagenda. Ubwo ni mu wuhe mwaka? Muri 2018. Uvuga ngo washize imyaka 2 isaga 2. Noneho ngo muri icyo gihe naragiye ndarwara, ndwaza n'umubyeyi wanjye. Amazi amaze gushira mu gishanga, abandi bashotse, maze gushyingura n'umubyeyi wanjye, naragiye nsanga umurima wanjye, agronome Jine, nsanga amaze kuwutanga. Uwari perezida Rora wari ushinzwe icyo gishanga arababwira ati: "Ese uriya murima, uriya mubyeyi ko muwutanze, mwabashije kumvikana nawe, ko tuzi ko yari umuhinzi intangarugero?" Ni ukuvuga ngo bawutanze kubera ko wari umaze igihe utawukoresha? Oya. Kubera wari warahuye n'ibibazo? Oya, nta wundi muntu wari bwashoke mu gishanga. Bandi bakimara gushoka, nanjye nibwo nahuye n'ibyo biza, mpita nzamo mu gishanga. Nasanze uwo bamaze kumera umurima amaze guhumbika, atararima, ataragira gute. Nsaba itsinda, Koperative. nsaba koperative kugira ngo mu nteko rusange batwumvikanishe, musubize amafaranga amaze kurimisha uwo murima wanjye. Gusubiza umurima wawe. Noneho umuyobozi wari uriho batoye ngo ni agronome wari uvuye muri Horiko araza ati: "Ibyo ntabwo byabaho, ntawe utanze, nta kindi nasubiza inyuma." Abaperezida ba koperative baramwigisha, baramwumvikanisha, yanga kubyemera. Ubundi se kugira ngo umuntu bamuhe umurima asabwa iki? Ni icyo atanga? Nta kintu yigeraga atanga uretse kuba wari ufite inshingamuryango, uri umunyamuryango. Uwo muntu se yabaga muri koperative imwe Yari nawe? afite koperative, afite imirima irenze itatu. Yabaga muri Araza. koperative imwe? Turi muri koperative imwe, afite imirima irenze itatu. Bantangira umurima, bakimara kuwutanga nagiye mu nteko rusange y'abaturage ya koperative, nanjye dore ko nari ndimo, bayinyemerera ko umurima wanjye nzawusubizwa. Ndakomeza mbirukaho, bambwira ko umurima wanjye nzawusubizwa. Akimara gusarura iyo saison yari avanyemo, uwo Egide arambwira ati: "Umurima wawe tuzawugusubiza, nta kibazo." Ndakomeza mbyirukaho. Ni agronome w'umurenge cyangwa w'akarere? Ni Egide? Agronome w'akarere Egide. Ka Bugesera. Noneho birangiye, itsinda twakoreragamo baravuga bati: "Wodeta Nyiraromba, umurima we tugomba kuwumusubiza kubera ikibazo tuzi yagize, kuko yarwaye akapfusha n'umubyeyi we." Umurima barawunsubiza, baranyandikira, baransinyira. Umubyeyi arambwira ati: "Ngwino tugushakire undi murima." Umubyeyi arawanga. Egide amujya inyuma. Njya kuri koperative, nabo baranyandikira, baransinyira ko bagomba kunsubiza umurima, bampa n'imbuto. Ndagenda, imbuto ndayivumbika mu murima wanjye, shyiramo abakozi, baragenda barahinga. Bamaze guhinga bloc 2.5, Egide araza aravuga ngo: "We Nyiraromba, nakwambuye uyu murima, ntugomba kuwusubiramo." Ndavuga nti: "Ni iki cyatuma unyambura uwo murima wanjye? Uwo murima wanjye urawunyambura kubera izihe mpamvu?" Ngo ndavuze ngo abambuye imirima ntawe ugomba kuwusubiramo. Tujya kuburana ku murenge. Egide anyambura ijambo n'abatangabuhamya banjye n'abanyamurenge bari bahari bose, na perezida abambura ijambo wari uvuga ubwo. Noneho kuba icyo gihe nahise nicara ndatuza, ni nta kindi nakora. Mara amezi yose nicaye ntuje, narabuze icyo navuga. Nyuma yaho COGEAD nyoherereza ibaruwa yo kugira ngo nishyure ideni nasabye nkoresha uwo murima. Birangiye nongera kubyutsa ikibazo, ntese najya kwishyura umurima ntakoreramo? Nabanjije nakoresheje umurima, ndawutunganya, ngugejeje ku gihe cyo kugira ngo mbyaze umusaruro, none bawuhaye undi. Ni iki nakosheje muri koperative nk'umunyamuryango? Egide aravuga ngo: "Nuko mbivuze, nihagira ikindi kirengaho tuzahamagara inzego zishinzwe umutekano bajye kugufunga." Ndaceceka, ndatuza. Nongeye kubyura ikibazo mu kwezi kwa karindwi, aribwo nagiye gusaba inzego z'umutekano, njya kuri ntuza, njya ku murenge, banyandikira bambwira ko bagomba kunsubiza umurima n'itsinda rigomba kunsubiza umurima. Turangije, nta kindi cyakurikiyeho. Umugore yarasaruye. Ubu iyi saha nkaba ndimo kubazwa ayo mafaranga. Ikintu ndi gusaba, ndasaba ngo niyishyure ayo mafaranga nakoresheje umurima, nk'utunganya, nkugira ku ifatizo ryo kugira ngo uzampeshe agaciro ko kugira ngo nanjye niteze imbere. Yishyure iyo banki y'abandi nagiye kwaka amafaranga mutunganyiriza umurima, yishyure ntakurikiranwe na banki. Iyo banki se ubundi irimo wari wayigujije angahe? Nagujije amafaranga 300,000. Ubu iyi saha kubera saison amaze gukoreramo imaze kugera 370,000. Bamaze gukoramo saison zingahe? Amaze gukoramo saison 2. Ebyiri, kandi buri saison wungukaga ibihumbi birenga 400? Nishyura banki neza, dukorana. None se agronome bakubwira ko impamvu uwo murima Ntacyo bawukwambuye? ndongera kumubaza kuva icyo gihe. Ntabwo turongera no kubonana. Kubera iki utajya kumushaka ngo muganire? Urabona agronome akorera ku karere. Njyewe naravuze nti aka ni akarengane, ko narasabye kurenganurwa, itsinda nkoreramo ryarandenganuye, koperative irandenganura, mfite impapuro. Noneho agronome sindongera kumubona. Kujya ku karere, urabona nkanjye w'umuturage sinabasha kugerayo. Nta na nimero zugira? Ntazo mfite. Naho narenganijwe, ariko ubu iyi saha kuva narandikiwe impapuro zo kugira ngo njye kwishyura ayo mafaranga ya banki y'umurima natunganije, ndimo ndasaba uburenganzira bwo kugira ngo yishyure ayo mafaranga, akomeze umurima we, ariko yishyure. Ubundi se uretse ibyo ngibyo byo kuba bakwishyuza ayo mafaranga, no mu buzima busanzwe ntabwo byatumye ubaho nabi? Nabayeho nabi kubera ko najyaga ngira gutya nkasarura umuceri, nkabona umuceri wo kurya ntagiye kuwugura ku munzani, umwana wanjye akiga, nkamurihira ku ishuri. Nk'ubu ngubu rwose umwana wanjye yaranahagaze, yarangije. Ufite umwe? Nari mfite abana babiri. Papa wabo? Na papa wabo ntabwo tubana, ariko byumvikane ko ntabwo ambakura, ariko nijye nahiraga abo bana. Aba hehe? Turi kumwe, ariko nta bushobozi yari afite. Mwahuriraga muri uwo murima mwese? Eh. None se ubu ngubu niba koperative yo ariyo ishinzwe iyo mirima yanyu, ari nayo iyibahesha, hanyuma ikaba isaba agronome ko uwo murima ari uwawe ngo awugusubize, agronome akabyanga, urabona ikibyihishe inyuma ari iki? Ikibyihishe inyuma, ngewe icyo nasaba mu burenganzira ndi gusaba Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, niba umuntu afite uburenganzira, afite ubuzima gatozi bwo kugira ngo abeho kandi agire uburenganzira mu byo yahawe na leta, njye ndumva ko uwo mudamu yakwishyura ayo mafaranga nagujije ntunganya umurima. Urumva agronome Egide ari iki cyaba cyihishe nyuma yo kuba adakoresha ukuri, atagendera ku mabwiriza? Iyo agiye gusobanura avuga ngo ngewe naje nsanga abantu, kandi perezida wari uriho yaramubwiye ati mureke gutanga uriya murima w'uriya mudamu kuko afite ibibazo turabizi. Arangije aravuga ngo ngewe ntago mbazi, ibyo nakoze narabikoze. None se nta handi urageza ikibazo cyawe? Ikibazo cyanjye nakigejeje ku murenge, nakigejeje ku murenge kuri agronome, nkigeza ku ushinzwe amakoperative mu murenge. Kandi agronome atubwiye ko mutarabonana. Agronome w'umurenge. W'umurenge. Arakizi. Ntuza gitifu w'umurenge arakizi, ushinzwe amakoperative mu murenge Nyirabasinga yaje no kugisobanura, yanga kumuha ijambo. Se ubwo urumva wa agronome Egide ubwo ashaka iki nyine? Wowe ugenekereje ukareba, urabona ari iki kibyihishe inyuma? Ntabwo nkizi, ariko sinzi ukuntu narenganwa nk'umunyamuryango watanze inshingamuryango, nk'umubyeyi w'umukecuru wemeye nkatanga ibyanjye byose kugira ngo ndenganwe. Niba umunyarwanda wese yemera kugira ngo ahabwe ubuzima gatozi bwo kugira ngo abeho neza, nkanjye bashyize mu cyiciro cya gatatu ntanagikwiriye, ariko narabyakiriye, aho Imana izabishakira, cyangwa n'abayobozi bakavuga bati tugiye kugira ngo tuvugurure ibyiciro, tuguhe icyiciro kigukwiriye. Nk'ubu mfite umwana warangije uwa gatandatu. Segonderi. Sogonderi, nabuze icyo kumurihira, ubu aricaye. Naravugaga nti uwo muceri wampa inkunga yo kugira ngo mbashe kugira ngo murihire, ariko ku bw'ibyo aricaye. Noneho uri mu wa gatatu sogonderi muri nine nawe nabuze ubushobozi. Bose baricaye. Ubwo kandi umushinga nari mfite wa mbere, amatungo nyamariraho n'umutungo wanjye wose nawamariye muri uwo murima ntutunganye. Sinzi ikintu agronome yagendeyeho. Ubu se ubu koperative yo yari yaguhaye uwo murima, ubu yo nta kintu yishyuza? Koperative ikintu yishyuza ni amafumbire n'imiceri nari nafatiyeho. Nibyo barimo kuvuga ngo bishyuze uwo muntu, ngo n'amafaranga ya banki, ngo nzaba ari njya kuyishyurira, kandi nta bundi bushobozi nari mfite. Ubushobozi nari mfite kuri uwo murima. Kugeza ubu se banki yo bigeze hehe, banki Banki yaguhaye? irampamagara ku munsi ikambwira ngo yishyura amafaranga ya n'aya, kandi nta mafaranga mfite. Ukababwira ngo iki? Narabwiye nti nabahaye nimero z'uwo muntu bahaye umurima, sinzi aho bigeze iyi saha kuri uyu munsi, kuri iyi tariki. Uyu munsi nibwo nagiye kuri koperative ngo njye kubaza perezida numve ukuntu ikibazo kimeze, ndamubura. Banki se iramutse bakubwira ko nutabishyura bizagenda bite? Bazaza guteza iyo kibanza ndimo. Hari ikibanza ufite? Bazaza guteza iyo kibanza ndimo. Agronome nawe akavuga ngo ibyo mwakoze mwarabikoze, ubwo niba mwaremeye kwishingira ibibanza byanyu muzabitange. Imirima twarayitanze. Ese iyo muza gutanga imirima idafite abayikoreramo, nkanjye nyikoreramo ntarigeze ndaza saison n'imwe, kuki mutampa agaciro kanjye nk'umunyamuryango wa koperative? Bo bakambwira ngo reka bongere bampe undi murima. Ese uwo murima muzawumpa nongere njye guhanga umurima? Ayo mafaranga ubushobozi nzabukurayo? Ikibazo. None se ko hejuru ya agoronome hari abandi bayobozi, meya kandi aba yakira abaturage, hari na visi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, abo bose kuki bo utabegera? Visi meya niwe nagejejeho icyo kibazo, yatwimye ijambo, yima n'ijambo abashinzwe umurenge bageze muri icyo kibazo cyanjye, bumva ko nagagombye kurenganurwa. Ndakubwira ngo itsinda ryarandenganuye ry'aho ngaho muri koperative. Ari naryo ryaguhaye uwo murima. Koperative irandenganura, impereza umuceri, impereza umurima, akagenda uhinga. Uwe Jide niwe waje aravuga ngo ndawugukuyemo, nongera kuwujyamo nziyambaza inzego zishinzwe umutekano. Ni ikibazo gikomeye. Ubu noneho bigeze he? Ubu noneho ni iki wifuza ko abantu bagufasha? Ikintu nafashwa ni icy'uko yakwishyura iyo crédit nakoresheje uwo murima, akaba ari we uwukoreramo, ngewe nkiberaho gutyo nyine. Niba koperative nk'umunyamuryango wayo bazanshakira undi murima, nicyo cyifuzo mfite. Ko uwo mugore bahaye umurima wawe yakishyura iyo nguzanyo, harya watubwiye ko ari magana angahe? 307,000, ariko ubu iyi saha ntabwo buri 307,000, wenda yamaze kugera muri 320. Ni ukwihangana cyane. Ubwo ntekereza ko urakomeza ubikurikirane, ujye no kureba meya, ukurikirane urebe, ntekereza ko bizakemuka. Nibikemuka nzaba numva asubijwe, kuko akarengane k'abaturage kariho. Ibaze nk'umukecuru nkanjye kugira ngo ngende ntange amafaranga, ntange imitungo yanjye yose, ntumvuga ngo iri ni iterambere batuzaniye nibesheho neza. Urabona mu gihe cya mbere nkifata uwo murima, nagurishije ihene nari mfite, abaturage bose barabizi. Nari mfite ihene eshatu zabyaraga batatu batatu, ndazigurisha ngira ngo ntunganye uwo murima, biranga. Nakoreshaga moteri, ndangije nguza banki. Banki imaze kunyunganira, umurima ndawutunganyira ku kigero cyiza, amazi nkayafata uko bikwiriye, numva nta kibazo mfite. Tuza guhura n'ibiza. Ibiza bije bivuyemo, kugira ngo nsubire mu mwanya, kugira ngo nkorere ya mafaranga nishyure banki, agoronome Jide umurima wanjye arawutanga, kandi abantu baramubwira, harimo Rora n'abandi banyamuryango. Maze gutanga ikibazo mu nteko y'inama mpuza Inteko rusange. Inteko rusange ya koperative, bati Odeta akwiriye umurima we, barawumpa, mfite impapuro, bawunsubiza. Ejide aravuga ngo nuwusubiramo njye nzakujyana kujya kugufungisha. Ikibazo gikomeye. Ubu twari duhuye uvuye hehe? N'ubundi nicyo kiri gukurikira? Nari mvuye kuri koperative, mvuye kureba perezida wa koperative, nsanga ntahari, ariko numvaga mfite ikibazo cyo kugira ngo nsubireyo njye kongera kumureba saa 8. Ndabona ziri hafi no kugera, reka tukureke. Ntekereza ko natwe tugiye kugerageza ku buryo ikibazo cyawe gikemuka, urenganurwa. Mu ndenganure rwose nk'ababyeyi, numva nakagombye guherera ubu mfite ikibanza cyonyine nicyo ndimo. Ubu leta nimara kugiteza, kandi nibyo birumvikana, banki nimara kugiteza nkajya kwikorera akarago, nzakajyana he? No mu bana bane nzakajyana he? Ni ukwihangana, ariko biraza gukemuka. Imana ibidufashemo, kandi namwe mudufashe nk'abayobozi muduhagarariye.